Dr Sebuhoro Celestin ndabashuhuje mbahaye ikaze muri iki kiganiro aba n'abatumiye ngo tuganire ku bijyanye n'imirimo yanyu mu byo mwize bijyanye n'ubumenyamuntu psychologie mwibanda cyane ku bana ingimbi n'abangavu. Ibibazo by'ihungabana nabyo mukabikoraho cyane mu bana nyine no mu rubyiruko ndetse no mu muryango muri rusange. Muri iki gihe tugiye kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro ya 27, umuntu yakwibaza ingaruka zayo ku buzima bwo mu mutwe, santé mentale, ariko bayinyuzemo, bayikorewe bakiri bato, ubu bakaba bamwe ari ababyeyi, abari urubyiruko ubu bamaze kuba ibikwerere n'amajigija, ndetse n'abari bakuze ubu bageze mu myaka y'ubusaza. Ngo turebere hamwe cyangwa twarebera hamwe abavutse nyuma ya Jenoside bisanze amashami yaratemwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi, kandi bagomba kumenya neza aho bakomokaho ngo bakomeze umurage w'imiryango bakomokamo, ndetse n'ibyaranze amateka y'iyo miryango bitume biyubaka bamenya n'abari bo. Ngibyo muri make ibyo tuza kugarukaho n'ibibazo abadukukiye wenda baza kutubaza, kuko iki kiganiro cyakurikiranywe ku mbuga nkoranyambaga YouTube na Facebook mu buryo buri live. Nagira ngo rero dutangire iki kiganiro mbabaza ibibazo. Ikibazo cya mbere ni ukubabaza ngo uyu munsi aba bana bakomoka ku miryango y'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi babayeho bate muri iyi minsi? Murakoze cyane Karirima. Mbere yo kuvuga abana uko babayeho muri iki gihe nyuma y'imyaka 27, twabanza no kureba nuko abo babyeyi babayeho muri iyi minsi. Nyuma y'imyaka twahera kuri 25, byabaye mu 2019, ari nabwo ndetse habaye kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku buryo twari dusanzwe tumenyereye, ni ukuvuga kujya kuri site za commemoration, gusura inzibutso, kujya hirya no hino mu turere n'ahantu hose dukurikije cyane cyane ingengabihe itangwa na CNLG, ariko ntabwo byashobotse. Imyaka 27 ni imyaka myinshi. Karirima, umuntu wavutse muri 1994, ubu ni umuntu utangiye kugira urugo, cyangwa se yarangije amashuri, yatangiye akazi, yatangiye mu by'ukuri kujya mu buzima busanzwe. Yego ntabwo twavuga bose ko ariyo ntera bamaze gutera, ariko mu by'ukuri uramutse urebye imyaka 27, umuntu aba yararangije kwiga amashuri abanza, ayisumbuye ndetse na kaminuza, atangiye akazi, kereka wenda waba ushaka kwiga ya mashuri akomeye ya za masters n'ibindi, ariko icyo gihe aba yaratangiye ubuzima busanzwe. Icyo twakwibuka ni mu by'ukuri impamvu cyangwa se ikibazo cy'ihungabana cyaba kikigaragara muri abo bantu. Ntabwo twavuga ko ari abana, ubu ngubu ni abasore, ni inkumi, ndetse bigiye hejuru, bamwe ubu babaye ababyeyi nabo ubwabo. Ndebeye ku igihe twibukaga Jenoside yakorewe Abatutsi, muri raporo ya Minisiteri y'Ubuzima ikora yegeranya za statistique,
kuva ku itariki ya 7 kugeza ku itariki ya 13 muri 2019 au niveau national, ni kuvuga muri Kigali ariko no mu zindi ntara hagiye haba kwibuka, abantu bagize ihungabana bari 841. Turebye mu bijyanye n'imyaka, harimo ndetse n'abari bari hasi y'imyaka 15 babaye 4, hanyuma abo twavuga bari bakiri bato 10 n'imyaka kuva kuri 15 kugera kuri 24 bari 99. Ni ukuvuga 11 n'ibice 77%. Hanyuma hakaza n'abandi bari 20 kuva ku myaka 25 kujyana hejuru, ndetse n'abakuru ku hejuru y'imyaka 35. Twakwibaza impamvu mu gihe cyo kwibuka, iyo habaye ibikorwa bihuza n'abantu benshi, aba bantu twakwita abana ariko ubu ntabwo bakiri abana, bagaragaraho ibimenyetso by'ihungabana. Byatuma tugaruka ku cyo twita icyitwa jenoside. Jenoside ni igikorwa gitegurwa na leta kigamije kurimbura abantu uhereye ku bwoko, ku idini cyangwa ku kindi kintu cyose baheraho. Mu by'ukuri mu mbabarire ndaza kujya nkoresha n'amagambo y'Igifaransa kugira ngo byumvikane cyangwa n'izindi ndimi, ariko ngerageze no kubisobanura. Iyo bavuze bati jenoside ifata icyo twita filiation, twese kugira ngo tubeho dufite abatubyaye, nabo bafite abababyaye. Ubundi mu by'ukuri umuntu aba yubakitse ku biciro bitatu, ari ababyeyi bakuru, ndavuga mu buryo busanzwe hatarabaye jenoside. Hanyuma ni byiza ko none hari imyaka 25 hakaza ababyeyi baba bakiri bato bari mu myaka 30, ababyeyi bari mu myaka 50, 60, hakaza n'ababana batoya. Jenoside rero ishaka kurimbura umuntu imuvanye mu mizi. Mu mizi ni ukuvuga kuri ba bana bato, nako n'abo bakuru bakubyaye, ni ukuvuga waba ugifite wenda sekuru cyangwa nyirakuru cyangwa abandi bo muri icyo kigero, nawe ubwawe uri hagati, hakaza ndetse no ku rubyaro rwawe. Ni ukuvuga ni ukurimba uhereye mu mizi ukaza no kugeza no ku mashami arimo gushibuka. Kandi bigasanga rero abantu bavutse nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi basanze mu by'ukuri icyo twakwita imizi, icyo twakwita fondation idahari, cyangwa se uwaba yaragize amahirwe, ni ukuvuga amahirwe afite nk'umwe nawe ariko ukomeretse cyane kuko ubundi mu muryango haba hari abantu buri wese afite nicyo Karirima twise approche systemique. Umuryango burya ni nka system, ni nka groupe y'abantu, harimo abakuru, harimo abato, harimo abagabo, harimo abagore, harimo abantu benshi kandi buri wese afite inshingano akora muri uwo muryango. Igihe rero usanze hari abo ukomokaho batakiriho, bavuga ko bishe kandi n'uburyo babishe, nta kuntu utakwibaza impamvu, nubwo rimwe na rimwe utabona ibisubizo. Abo nakwita abasore ubu bakuze, kandi cyane tujye tunabyibuka duhereye no mu Kinyarwanda ko umwana ahera ari uruhinja, akava ku mwana muto akazagera ku byo twita umwangavu n'ingimbi, ariho cyane cyane burya navuga ngo ruzingiye. Umuntu wese utangiye kuba umwangavu n'ingimbi yibaza cyane cyane aho ava n'aho ajya, yibaza icyo azakora mu buzima, ariko cyane cyane ahera ku muryango we. Ni n'abantu mu by'ukuri Karirima n'abandi babyeyi mufite abana bageze muri icyo gihe bagira ibibazo byinshi, simvuga ibibazo bidatuma batajya ku ishuri, batajya gukora akazi, ariko baba batangiye ibyo bavuze ingimbi n'umwangavu, batangiye kugira ubwenge bituma bagomba kubaza ibibazo badafitiye ibisubizo, bakabibaza ababyeyi rimwe na rimwe,
ariko rimwe na rimwe ababyeyi nabyo ndabigarukaho kubera ko bakomeretse cyane, bakomerekejwe na jenoside. Ako gace ka jenoside kabashengabaje ntabwo bakunda kukavuga, biranagoye kwicarana n'umwana kugira ngo umubwire ibyakubayeho muri jenoside cyangwa ibyabaye ku babyeyi bawe, kuko bibabaje, ari n'ibintu bifite navuga umubyeyi ashaka kuvuga ati umwana wanjye ntazabimenye, cyangwa ukumva udafite n'ingufu zo kumubwira. Ariko ku rundi ruhande uwo mwana aba ashaka kubimenya, cyangwa se akagenda abyumva hirya no hino, akumva rimwe na rimwe urabivuze, uvuze ijambo rimwe ariko utarigeze ubivana imuzi, kuko Karirima n'abandi mwese mutumva ntabwo ari ibintu byoroshye. Bisa nkaho usubiye ibubisi, bisa nkaho usubiye muri jenoside nyirizina, kandi mu by'ukuri umuntu uko agenda akura cyangwa uko agenda agerageza kwiyubaka aba ashaka kwibagirwa icyo gice cy'ubuzima cyamubaye, ariko ntibyashoboka kuko n'ubundi kiba ari igice, ndetse muri iki gihe abantu bose bagenda bavuga, ukumva ko ubuzima bwagiye nko mu bice bibiri. Ese ibi byabaye mbere ya jenoside yakorewe Abatutsi, ese ibi byabaye nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi? Usanga yarabaye referanse ikomeye ku barokotse jenoside yakorewe Abatutsi, kuko mu by'ukuri nyuma jenoside yakorewe Abatutsi yabatwaye byinshi, yabatwaye abavandimwe, ariko yabatwaye mu by'ukuri nicyo twakwita nka roperi zabo. Umuntu ntakigira aho aba, ndavuga aho avuka, umuntu ntakigira abavandimwe. Icyo gihe rero mu by'ukuri usanga ari igihe gikomeye, ariko aba bana bakeneye kubimenya kugira ngo biyubake, kuko abo babyeyi nibo bakomokaho. Ndanaributsa ko Karirima n'abandi mwatumva, abo bana iyo avutse avukira mu gihe umubyeyi we aba ashaka kongera kwiyubaka. Hari n'abandi ndetse bagiye babaha n'amazina y'abantu babo bishwe muri jenoside yakorewe Abatutsi, bigatuma rero uwo mwana umubonamo navuga nk'amizero y'ejo hazaza. Ariko rimwe na rimwe akaba ari umwana, hari ubushakashatsi bwagiye bukorwa bwerekana ko umuntu aba avuze ati noneho ndongeye mbaye umuntu, ndongeye ndabyaye, ndongeye ngize umuryango, kuko uwo nari mfite navutsemo ntawufite, noneho ngiye kubaka umuryango wanjye. Icyo gihe rero uwo mwana aza asa nkaho afite nka misiyo yo kuguhoza, yo kongera kukubaka, ariko yo kongera kugaragaza ko ubuzima bugikomeza, ko kandi agomba kuzakomeza akajya imbere. Ariko hagati aho ntabwo yakwibagirwa ibyabaye. Ihungabana rero, hari umuprofeseri ndetse hari n'umuganga witwa nyakwigendera Nason Munyandamutsa, yaravugaga ngo ni le passé qui ne passe pas. Ni igihe cyashize cyagiye ariko kitagenda. Ubundi mu gihe gisanzwe iyo uhuye n'ibintu, mbese nk'ubu wakubaza ibintu byiza byagiye bikubaho uri umwana, abo mwakinanaga, abo uko watangiye ishuri, bya bintu byose byo mu bwana byiza, ubanza no gushakisha bikaza, kuko impamvu ni iyihe? Impamvu ni uko ibyo ngibyo byose byakubatse, ce sont de bons souvenirs, zikugira uwo uriwe, ariko ya sequence ya jenoside ahubwo yaragushenye. Ni nk'ukuntu umuntu mu mubiri wawe uwaguha amazi ngo uyanywe nk'aya ngaya, cyangwa akaguha ikindi kintu cyo kunywa cyiza, kijya mu mubiri wawe kikawugira akamaro ndetse kikakubaka. Ariko niba ukandagiye ihwa cyangwa akandi kantu kinjiye mu mubiri wawe, ntabwo ni ukuvuga umubiri wawe ntabwo ukakira kuzageza igihe ugakuriyemo, kuzagera habaye n'igisebe, icyo gisebe kikavamo kikaba n'inkovu. Niko rero n'ihungabana rimeze, kuko icyo nakwita shock, ibyo umuntu yabonye yaciyemo ni ibintu birenze ubwenge bw'umuntu, nta nubwo ari n'ibintu ubundi umuntu yakagombye kubona. Ari nabyo abanyarwanda bajya bavuga mu mvugo rwose, urebye no mu kinyarwanda hari byinshi tujya tuvuga, ariko bigasa neza n'ibyo literature aho ngaho bavuga. Iyo bavuze ngo umuntu ngo agahomamunwa, ni ibintu udashobora kuvuga, udashobora no kubona n'amagambo yo kubivuga,
banavuga ngo umutima usobetse amaganya ntusobanura amagambo. Iyo umuntu akiri mu ihungabana cyane cyane icyariteye kigihari, nta kintu uvuga buri kivuga buri no kubisobanura, ariko cyane cyane bikagusenya. Mu gifaransa rero bakunda kuvuga ngo urebye mu gitabo wabona ijambo bita sidération cyangwa hébétude. Ibyo byose rero ijambo ry'ikinyarwanda rimwe rirabisobanura, rivuga ngo agahomamunwa. Ni ibintu bibi cyane ntashobora kumva n'ubwonko bwanjye n'ubwenge bwanjye, noneho bigatuma ntagira n'ijambo na rimwe mvuga. Simvuga ngo ni uguceceka gusa, bikanzonga bigatuma ntagira icyo mvuga, ariko hagati aho bikansenya ntibitume njya imbere. Nibyo Karirima n'abandi mwese mutwumva mubona ko nyuma y'imyaka 25, 27 ndetse na 30 n'indi zaza, ari bw'abantu batangiye kugerageza, ndavuga no kugerageza kuko ntabwo byoroshye, kwibuka no gushyira hamwe ibyababayeho muri jenoside yakorewe Abatutsi. Ubwo nyakubahwa Karirima hari ibitabo byinshi mumaze iminsi mutwereka by'abagiye bagerageza kubyandika, by'ubuhamya, za témoignage. Mu by'ukuri haba igihe bakita ngo latence hagati y'ako gahomamunwa n'igihe umuntu azagera igihe, niba ari ukuzanzamuka, azagera igihe ibyiyumviro bye bikamuha uburenganzira bwo kugenda agira icyo avuga. Ni byerekana rero uburemere bwa jenoside, kuko mu by'ukuri ntabwo traumatisme zisanzwe zijya ziba, tuvuge nk'ubu hashobora kuba muzi za tsunami zarabaye, nazo burya bitera ihungabana. Muzi ibindi bijya biba nk'ibirunga byarutse, nabyo bitera ihungabana. Ni ibintu byose biza bigatuma umuntu asa nk'aho abona urupfu imbere ye. Ikibazo cya kabiri rero, ubu dusobanurire muri make uko iyo miryango n'abo bana bariho muri iki gihe nyuma y'imyaka 27 jenoside yakorewe Abatutsi imaze ibaye. Abo bana se bavutse nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi, kuki nabo bagira ihungabana? Bafashwe bate? Ndumva udushubije icyo ngicyo twakomeza, kuko harimo ibisubizo byinshi. Allo, ndakumva. Nakubajije, nabajije nti aba bana bavutse nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi, kuki nabo bagira ihungabana? Bafashwe bate? Babayeho bate? Mu bushakashatsi mugenda mukora hirya no hino. Murakoze Karirima, sinzi niba munyumva. Yego ndabumva. Babayeho mu by'ukuri mu gushaka no gusobanukirwa neza amateka ya jenoside yakorewe Abatutsi, bakagerageza kubibaza abashobora kubaha ibisubizo, ariko rimwe na rimwe abakabibahaye ari bo babyeyi nk'uko nababwiye, bakaba ari abantu bakomeretse batabasha kubaha neza ibyo bisubizo, ariko bikagenda biza buhoro buhoro, kuko nk'uko nababwiye mwabonye bamwe muri bo ndetse muri iki gihe, ariko wenda bari bakiri bato icyo gihe, bafite ibyo babonye nibo babashije kwandika, ariko n'abandi bagenda bagerageza kumva ubuhamya, ariko bagerageza no gusobanukirwa neza jenoside icyo ari cyo, ariko no kugerageza kumva nubwo bigoye cyane ibyabaye ku muryango wabo, ariko bo bakomokaho nk'uko nababwiye, ababyeyi babo ibyo baciyemo, ariko nababwiye ko ari ibintu bigoye cyane, kuko icyo gice cya jenoside ni igice umuntu atavuga ku buryo bumworoheye, ariko n'abana bakagerageza kubyumva, bakabagira ibyo bumva, bakagira ibyo batekereza, bakagira ibyo bumvira mu mashuri aho biga, gusa baracyafite inyota cyangwa se baracyakeneye gusobanukirwa neza
jenoside yakorewe abatutsi uko yateguwe, uko byagenze n'ingaruka, ariko bahereye cyane cyane ku miryango bakomokamo. Uyu munsi nyuma y'imyaka 27 ubona gute ndabivuga gutera imiryango y'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi yakwibuka ite itanga ni uwuhe murage yaha abazabakomokaho? Murakoze cyane Karima kuri icyo kibazo cyiza cyane. Icyo nabanza kuvuga ni uko jenoside kubera ubukana yakoranye bituma umuntu yibuka cyane, agahera kuri mu kwezi kwa kane ku itariki ya 7/1994 akageza ku itariki ya 4 y'ukwa 7/1994. Okay. Muranyumva? Ndabumva noneho. Murakoze cyane. Nababwiraga ko umuntu nubwo jenoside yakorewe abatutsi kubera ubukana bwayo ituma umuntu ibitekerezo bye n'ibyiyumviro bye bijya kuri cya gice cyo ku itariki ya 7 z'ukwa 4/1994 kugeza ku itariki ya 4 z'ukwa 7/1994, ababyeyi babayeho na mbere y'uko iyo jenoside ibaho. Iyo utanga umurage uhera kuri bwa buzima bwa mbere ya jenoside yakorewe abatutsi. Ese bari batuye he? Bakoraga iki? Indangagaciro bari bafite ni izihe? Kirazira bari bafite ni izihe? Noneho ibyo ngibyo nabyo bikajya bigaragara kugira ngo wa mwana ugukomokaho amenye neza, nubwo jenoside yakorewe abatutsi yagushenye ku buryo bugaragara, hari indi ntambwe wari warateye kandi yitewe n'ababyeyi. Bituma rero abafite nk'uburyo, nubwo nzi ko bigoye, hari dokima bashobora kubereka, ufite ifoto akayimwereka, ufite ikindi kintu cyamwibutsa abo babyeyi be akaba yakimwereka, ariko cyane cyane no kubavuga ibigwi, kubavuga ibyo bakoraga, kubavuga uko bari babayeho, nubwo rimwe na rimwe hari ubwo habaga hari ingorane zikomeye ariko bakazitwaramo neza. Ubwo buzima bwose bwa mbere ya jenoside yakorewe abatutsi ni nabwo uwo mwana akuramo indangagaciro na kirazira, bikazamufasha gukomeza ubundi mu buzima. Bituma rero rimwe na rimwe kubera jenoside yakorewe abatutsi ni nacyo twita trauma, icya gice kibi cyo kigaragara, ariko ntabwo aricyo cyagombye gutwara abantu ibintu byose. Cyagombye kugaragara, ariko n'ubundi buzima bwa mbere nabwo bukajya buvugwa, cyane cyane iyo harimo ibintu byinshi byubaka abana bakiri bato. Murakoze Dr. Nagira ngo murakoze namwe. Tugaruke ku kibazo kindi gikurikira. Mubona ubufasha bw'abanyamwuga nk'amwe bukenewe muri iki gihe mu Rwanda, uhereye ku ngaruka za jenoside yakorewe abatutsi zigaragara kandi zigakomeza no kubakomoka ku bakorewe jenoside? Ni ukuvuga ikoranabuhanga ryatutengushye. Mubona ubufasha bw'abanyamwuga bukenewe muri iki gihe mu Rwanda ku barokotse jenoside yakorewe abatutsi? Nyakubahwa Karirima, iyo umuntu avuga ibijyanye na jenoside yakorewe abatutsi cyangwa se n'ibijyanye na jenoside n'ahandi hose iba cyangwa yabaye, ntabwo ari ibintu byoroshye. Hari icyo kibazo nababwiye cy'uko ababyeyi batabasha kubisobanura ku buryo bugaragara, ariko si ukutabasha, birabaremereye cyane. Bisaba rero ko haza umuntu navuga umuhuza cyangwa ujya hagati, akaba yabasha kumva ibyo abo bana bato bibaza, akaba ndetse yakwegera n'ababyeyi
akumva nabo ingorane bafite zo kugira ibyo bababwira akabahuza. Ikindi ni uko imyaka igenda, jenoside yakorewe abatutsi navuga ko nk'uko nabivuze yashengesha abantu benshi. Iyo rero hagize navuga umuntu w'umunyamwuga uzi neza icyo agomba kuvuga, uzi neza n'igihe agomba kukivugira, uzi neza gufasha abantu mu byiyumviro byabo, ibyo twakwita nka za emotion, no kuba yabafasha igihe bongeye bagiye Dr. Sebuhoro. ego inagarutse. Mu by'ukuri barakenewe kugira ngo bafashe abantu kugira ngo bagerageze navuga ngo kuvana ibirimo mu mutima, ibiri mu byiyumviro, kugira ngo byongere bibafashe kujya imbere. Kandi byaranagaragaye igihe bamwe babashije kuvugana n'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi, hari abatanga ubuhamya ko mu kugerageza komora ibikomere bafite no mu kugerageza kwiyubaka, abanyamyuga b'abapsikologe cyangwa n'abandi bagiye babafasha. Ariko rimwe na rimwe ntabwo bari n'umupsikologe, navuga uyu nguyu wize ubifitiye ubushobozi, ashobora no kuba ari umuntu wizeye, ari umuntu ufitiye icyizere, cyane cyane umuntu mubana, umuntu w'inshuti. Ariko biba byiza iyo ari umuntu wabyize, kuko ntabwo byoroshye. Umuntu ashobora kugira icyo akubwira hanyuma ugasanga emosiyo zibaye nyinshi, igihe utazi ukuntu zifasha usanga ahubwo uwo muntu yafungutse ariko ntubashe kongera kumufasha neza. Barakenewe rero kandi barahari, bagomba gukomeza no gukora ako kazi, kandi abenshi rwose babifitemo uburambe, nubwo bagomba kwitonda cyane cyane ku bijyanye na jenoside yakorewe abatutsi. Umuntu wese abijyana mu nzira ye no ku ngufu ze, kuri ritme ye. C'est un processus. No kugeza no kuri ubu ngubu hari abatarabasha no kubivuga ku buryo bugaragara, cyangwa kugira ngo bisohoke ku buryo bugaragara. Hari ababivuga igice. Ibyo byose ni ukugira ngo buri wese uzamufashe mu rugendo rwe kuzageza igihe abasha kongera kumera neza, kugerageza kwiyubaka. Ihangane, wari urangije ikibazo cyangwa dukomeze? Nari nakirangije mvuga ko abo bantu bose bakenewe kugira ngo bafashe abantu, kugira ngo bafashe komora ibikomere bafite. Hari abatwandikiye bashaka yuko ubasubiza bimwe mu bibazo bibaza. Yego. Hari uwanditse ati, Dr. Sebuhoro, ni iyihe nama waha abarokotse jenoside imyitwarire yo gutsinda indoto ngaruka igihe zifitanye isano n'ubwicanyi babonye, ibikomere bafite, ibikomere fizike mu mibiri no mu mutwe? Fizike, urumva nabyumvise fizike. Akavuga ati, abarokotse jenoside wabaha izihe ntwaro zo kurera babwira abana babo amateka ya jenoside ariko banabakingira ikibaba? Kurera amateka banabakingira ikibaba, ni ukuvuga ukuntu barwanya izo ndoto zijyanye n'ingaruka zifite isano n'ubwicanyi babonye muri jenoside, n'ibikomere bafite fizike mu mubiri cyangwa mu mutwe. Hanyuma arangiza avuga ati, yabajije mu buryo bubiri, abarokotse jenoside wabaha izihe ntwaro zo kurera babwira abana amateka ariko banabakingira ikibaba, batababwiriza ngo babwire ibintu biri viyora wenda?
murakoze Karirima, ngira ngo muranyumva neza. Izi ndoto n'amashusho ni bya bandi twanavuze bita ni za cauchemar, nightmare, ziza umuntu kuko yabonye ka gahomamunwa nababwiye. Ariko imwe mu ntwaro zo kugerageza kubigabanya, kuko kuvuga ngo bizashira ijana ku ijana nabwo birashoboka ariko bitwara umwanya, ni ukugerageza kubivuga, ariko ukagerageza kubivuga ahantu ufitiye icyizere, umuntu ugerageza kukumva, ndetse rimwe na rimwe byaba no mu matsinda y'abantu muhuje ibibazo mukabivuga. Burya n'abagiye babyandika Karirima, cyane cyane mu bitabo byinshi mwagiye mwerekana, ni nko kugerageza kubivuga ku bundi buryo, noneho ukabivuga, ukabitora, ukabyandika, kuko igihe bitaragira aho biva ngo bigere, ubwo ngubu yabivanye mu bwonko bwe abishyira ku rupapuro, ariko namwe mushobora kubivana mu mutwe, mu bwonko, mukagira abo mubibwira, mukabyandika, kugira ngo bibahe agahenge, mubashe gusinzira, mubashe ndetse no gukora n'indi mirimo ibafitiye akamaro, no kwiyubaka, cyane cyane no kwita ku bana murimo kubyara, kuko nk'uko nabivuze, ndetse abo bana ni umugisha, ni ya mashami arimo gushibuka kuri cya giti bari baravanyeho ya mashami makuru. Abo ngabo bagomba kuza bakaziba icyo cyuho. Kubibwira rero abana nabyo nibyo, ariko ni ugushaka umwanya mwiza wo kubibabwira, cyane cyane ku ishuri bagira ibyo bababwira, ariko namwe rimwe na rimwe mushobora kubajyana ku ivuko, mukabasobanurira neza, mukababwira uko jenoside yakorewe abatutsi yagenze, ariko nk'uko mwabivuze mubakingira ikibaba, kuko umubyeyi icyo afite kubakingira ikibaba burya ni protection, kugira ngo ibyo nawe byagushengabaje bitongera kugira ingaruka ku mwana mutoya. Ukabimubwira mu magambo ye yumva, ukamwereka, ariko noneho ukagerageza no kumubwira ko noneho agomba kuba umugabo, agomba kuba intwari, mugomba gufatanya kongera kugira za ndangagaciro z'umuryango, mukajya imbere. Kuko no kutabimubwira akazabibwirwa n'abandi, cyangwa igihe kikagenda akazajya agera igihe abyibaza. Iyo ubimubwiye neza, ukamubwira ko rwose ari ibibi byaje by'abantu bishe abandi, ukababwira uko byagenze, nawe akenshi abana biterwa n'ikigero bagezemo aba bifiteho amakuru, ariko amakuru ashaka burya ntabwo ari yayandi yanditse mu gitabo, ayo yayabona ndetse no kuri interineti yayabona. Arakeneye ahubwo ya makuru yawe, ababyeyi bawe, umuryango wawe, wari urihe, wakoraga iki, ese uwo muryango ubu ngubu twawufata gute. Nibyo byose akeneye, ariko ukabimubwira ku buryo bimwubaka. Ntabwo habura ko ashobora kubabara, birumvikana, ariko ukagerageza no kumwubaka kugira ngo ahubwo agire ubutwari. Kandi koko abagiye bagerageza kuganiriza abo bana, cyangwa nk'uko nabivuze, niyo wowe utabishoboye cyangwa bikikugora, ugashaka umuntu ubizobereyemo akaba yagira icyo abahuza akabibabwira. Ababyeyi rwose bagomba kugerageza, ariko nababwiye ko bigoye cyane, biragoye cyane. Ubu nubwo nabivuga gutya n'amagambo, ariko iyo ugeze muri kirinike, iyo ugeze muri icyo kibazo cya jenoside yakorewe abatutsi ndetse na jenoside iyo ari yo yose, ntabwo uwayirokotse asohora amagambo ku buryo bworoshye, gusa no kubigendamo buhoro buhoro, ariko tukamenya ko ari byo byangombwa kandi ari byo bizafasha abantu kugenda bomora ibikomere bafite. murakoze cyane Dr. Murakoze namwe. Hari ikindi kibazo cyabajijwe, bagize bati udukurikira arabaza ati Dr. Sebuhoro, ni iki utekereza ku guhererekanya ihungabanya ryatewe na jenoside
ku bana bakomoka ku barokotse jenoside. Agakomeza agira ati bigenda bite, wadusobanurira uko urwo ruhererekane rugenda, ese umuntu yabyirinda ate guhereza traumatisme abamukomokaho cyangwa abarera? Murakoze Karirima. Iki ni ikibazo mu by'ukuri gisa nkaho ari ipfundo ry'ibyo twaganiriye kuva kare. Ngiye gusobanura ukuntu bigenda. Umuntu waciye muri jenoside yakorewe abatutsi cyangwa se n'izindi jenoside aho zabaye ku isi akayirokoka, ahama ari wa muntu ufite ibikomere, ndetse n'iyo agerageje kubyomora wavuga ko hasigara inkovu. Noneho muri bwa buzima bwe bwa buri munsi, ari nabwo burimo n'abo bana tugiye kuvuga, nubwo adashobora kwicara cyangwa bimugoye kwicara ngo abivuge ku mugaragaro, mu bikorwa bye biragaragara. Hari aho usanga nk'umwana agasanga umubyeyi akanya kamwe yari yishimye ku buryo bugaragara, ariko hagira inkuru cyangwa ikimwibutsa ibyamubayeho, ibisubira muri bya bikomere bye, umwana akabona umubyeyi arahindutse, ahinduye isura. Cyangwa rimwe na rimwe ababyeyi barabizi, umwana yagira icyo amubaza, umubyeyi atarabyitegura neza, akashaka nko kumubwira ati nzaba ngusubiza bucecetse. Ariko nta umuntu warokotse jenoside iyo ari yo yose mu buzima bwe, ibyo avuga, amarangamutima ye, ntabwo ibyo bikomere byaburamo. Akakubwira ati cyane cyane nk'iyo hari igihe cyo kwibuka, ariko niyo kitaba gihari, hari ubwo hashobora gucaho nka filime ikagira ikimwibutsa, hari ubwo hashobora kugira umuntu umubwira ijambo ribi bikagira aho bimukomanga, abana baba babibona, hari ubwo nawe mu buzima bwe busanzwe ashobora kugira uko yitwara, yabishaka atabishaka, abana bakabibona. Bisaba rero ko umuntu abanza akamenya atari ko ibikomere mfite ni ibihe, ese nakwitwara nte? Iyo transmission rero ni bwa buzima bwawe bwa buri munsi ugenda ugaragaza, hamwe na rimwe kugifite ibikomere. Ugasanga nk'umwana akakubwira atari ko uyu munsi nagiye ahangaha, umubyeyi ukabona rimwe na rimwe biramushimishije, ariko hagira aho bihura na bya bikomere bye ugasanga bibaye ikibazo. Ni ukuvuga bwa buzima bwawe bwa buri munsi, ntabwo ari n'ibintu utekereza ngo uyu munsi ngiye kuvuga iki, ngiye gukora iki, ikigukomyeho cyose kigasubiza muri bya bikomere kiragaruka. Ntabwo rero mu by'ukuri nakubwira ngo wabihagarika. Icyangombwa ahubwo ni uko abitare ba psychanalyst n'abandi wazakora umurimo navuga kuri wowe, kavuga utari ko ntabwo njya rimwe na rimwe wenda ndakara nkarenza igipimo, wenda hari icyo kinyibukize jenoside yambayeho, kandi nkarakara ntarakariye wenda uwo mvuga ko yaba yarinkoreye ndi mu rugo mu buryo busanzwe, kuko wenda umwana cyangwa umukozi wo mu rugo cyangwa undi muntu hari aho yankomerekeje. Ntabwo rero navuga ngo wabyirinda, ahubwo wabanza ukabimenya neza, ukamenya imigirire yawe, imitekerereze yawe, uko ubanye n'abandi, cyane cyane abana bagukomokaho, kugira ngo ubafashe. Hanyuma ikindi ni uko muri kwa kuganira ushobora neza kuzagera igihe ubwira abana, cyane cyane bamaze kuba bakuru, amateka yawe yose kugira ngo babimenye, kuko usanga abo bana akenshi nabo hari ubwo bashobora kukubaza wenda utiteguye, utari navuga mu gihe cyiza cyo kubasubiza ikibazo baba bafite. Ntabwo rero wavuga ngo wabyirinda, ahubwo ni ukubimenya, kuko ubuzima mu by'ukuri nababwiye mbere ko reference yabaye jenoside yakorewe abatutsi. Ntabwo umuntu wanyuze muri jenoside yongera kuba 100% nk'uko yari ameze mbere.
ariko agomba gutwaza, agomba kumenya izo ngaruka zose, akagerageza kubana nazo, ariko akagerageza no kuba ahubwo yafasha abamukomokaho. Abana mu by'ukuri bakwibutsa byinshi, bakwibutsa ibihe byiza, cyane cyane ko aba ari amashami agukomokaho, ariko rimwe na rimwe ntabwo abana mu rugo bahora ari abamarayika. Mushobora kugira akantu mutumvikanaho, ndetse rimwe na rimwe mukaba mwanavugana nabi, noneho ugasanga kubera ko usanzwe ukomeretse ushobora kugira icyo twakwita reaction irengeje iyo wagombaga kugira, kuko wenda hari ukuntu iyo ugize uburakari, iyo umuntu akubwiye nabi, yaba ndetse ari n'uwo mwashakanye, yaba ari n'uwo mwana, hari ahantu bigukora, ugasanga wenda ntubasha kubiha umurongo. Ariko mu by'ukuri nababwira ko ari ibintu umuntu agomba kubanza akiyumva, akagerageza kubitekerezaho, akagerageza no kureba ubuzima bwa buri munsi, kuko hari n'ibyo umuntu akora ntanabitekereze ko ari aho bihuriye na jenoside, ariko ugasanga biba byarabaye ubuzima bwawe bwa buri munsi. Umuntu agomba rero kubanza akamenya neza izo ngorane afite, akazagerageza no kugerageza kugenda zisimbuka buhoro buhoro, ndetse rimwe hari no gusanga abo bana iyo bamaze kukumva neza bagufasha kugenda usimbuka ibyo bikomere byawe. Ariko iyo utabibabwiye cyangwa nabo batabizi, hari ubwo mushobora kujya mugongana rimwe na rimwe, kandi ahubwo ari abana baba baje kugira ngo bagufashe kwiyubaka, nawe ubafashe kwiyubaka, bajye imbere, bungure umuryango, banakomeze ubwo twabivuze wa murage w'umuryango mwiza, bazakomeze banakwibutse ibihe byiza wagize, nabo bazakomeze bagire ibihe byiza, nubwo ibyo bibi bitajya byibagirana. Urakoze cyane. Hari ubajije ati, tugarutse ku babyeyi, aravuga ati ihungabana rimera rite mu zabukuru, ni gute abantu bakuru baryirinda kugira ngo basaze neza? Murakoze Karima kubera icyo kibazo. Ngira ngo no muri ya presentation twatanze mbere twavuze ko tuzabivugaho. Umuntu mukuru aba atangiye kugira ingufu nke cyane cyane z'umubiri. Noneho nkurikije twebwe uhamaje imyaka 27, ariko ukurikije literature n'abandi, ndavuga nk'abayahudi bamaze imyaka irenga 76 ubu ngubu, kuko byabaye muri 45, abo barokotse jenoside mu zabukuru, hari ubwo rwose tubivuge cyane cyane kugira ngo dufate ingamba hakiri kare. Yarokotse jenoside ari muto, ariyubaka, arashaka, arabyara, agira akazi, agira abantu bagendana bamusura nawe agasura, ariko noneho hageze mu myaka 60 n'ingahe 70 ndetse ishyira 80, ugasanga wenda agize ibyago, arapfakaye, ntagikora akazi, n'abana yari yarareze yabyaye bagiye nyine mu ngo zabo. Uwo muntu rero mu by'ukuri ni umuntu ugomba kwitabwaho, ntumuhe sinavuga ntagire umwanya wo kwigunga, solitude cyangwa isoloma, kuko ashobora kongera agasubira hahandi yari yaravuye. Uburyo yarubatse bwo kuhava ari akazi yari afite, abana yabyaye baba baragiye rwose, bakongera kujya bamusura ku buryo bugaragara, akongera akajya ahura n'abandi wenda bari mu kigero kimwe, kuko kongera kwihugiraho bishobora kumusubiza hahandi yari yaravuye. Ndagira ngo nongere nabishishikarize muri iki gihe tugiye kwibuka, kandi turi mu gihe cya coronavirus, abantu batabasha kugera ku bandi. Abantu bakuru ni abantu rwose, niba tuzakoresha telefone, niba tuzakoresha Zoom nk'iyi ngiyi, niba uburyo bushoboka, ariko akumva ko atari wenyine. Umuntu ukiri muto ashobora kugira ibindi bintu ahugiramo,
ndetse n'ubwo turi muri coronavirus ashobora no gufata bagenzi bakasohoka bakajya ahantu, ashobora ibyo byose wa muntu mukuru biba bitagishoboka cyangwa bimugoye. Aba nategereje cyane cyo koko ahubwo abo bato yareze ari bo bafata intambwe ya mbere bakajya kumureba, akabona ko banamutekereza, akabona ko bamufite ku mutima, kugira ngo mu by'ukuri uko yiyubatse bimukomeze bimuherekeze, atavuga ati noneho nsigaye njyenyine, hakaza kwiheba n'ibindi byose. Nagira ngo rwose iki kibazo ni cyiza cyane, kuko uko imyaka ihita niko umuntu agenda agera mu kindi kigero gisanzwe n'ubundi kitoroshye. Nyakubahwa Karirima, umuntu mukuru w'imyaka 70-80 wagize intege nke, ushobora no kuba afite n'indwara zatangiye kumugaragaraho ndetse n'intege nke, akeneye rwose ko abe ni ukuvuga twese ntuvuge ngo afite abana, ashobora no kuba nta n'abana agifite n'abuzukuru, ariko umuryango nyarwanda bakagombye kongera kumusura, kandi birakorwa ni ibyo gushimirwa. Gusa icyo mbona muri iki gihe ni uko wenda coronavirus ishobora kuzagira uko bidatuma uko biba nk'uko byajyaga biba, ariko rwose ni ukugira ngo atagira umwanya wo kongera kuba wenyine, akumva ari muri solitude, muri isolema, kwa kundi umuntu aba wenyine. Kandi abato baba bafite ukuntu bashobora noneho iyo ibihe bibaye byiza bo bongera kubonana no kugira ibindi bikorwa bibahuza bibashimisha kuruta umuntu mukuru. Ndabashimiye. Murakoze namwe. Sinzi iki kibazo wakongera wari wabivuzeho, ariko reka nkibarize ubikibajije kuko c'est important. Aragira ati ese abana bari bakiri bato muri jenoside bayirokotse ubu bamerewe bate mu buryo bw'ihungabana ryo mu mutwe? Ni ukuvuga ahangaha ndagira ngo niba ufite na statistique n'imibare wenda mu Rwanda uko bihagaze mwayiduha. Agakomeza agira ati donc babanye naryo bate mu buzima bwabo bw'abantu bakuze ubu, bari abana ariko barakuze. Ese ni iki bafashwa bate? Murakoze. Nacyumvise neza. Nagira ngo mpere ku mibare itanzwe na Minisiteri y'Ubuzima, Minisante, ku bushakashatsi bakoze bita Rwanda Mental Health Survey, bwabaye muri 18, ariko raporo mu by'ukuri nkuru imaze gutangwa yatanzwe mu kwezi kwa kabiri kuri mwaka wa 2021. Bayikoreye mu Rwanda hose mu turere twose wari 30, noneho bagenda babaza ku bijyanye cyane n'ubuzima bwo mu mutwe, ariko ngiye kwibanda kuri kwihungabana, ari byo bita trauma cyangwa PTSD. PTSD ni ukuvuga post trauma stress disorder, cyangwa icyo bita état de stress post traumatique. Ni ukuvuga bya bimenyetso umuntu agaragaza ko afite ihungabana ariko bifitanye isano na cya gikomere yagize. Ubwo twebwe mu Rwanda ni jenoside yakorewe Abatutsi. Mu mibare batanga, enquête etude yakorewe ku bantu 19,110, ariko basanze ko, ndavuga mu mibare basanze ihungabana, ndavuga bafashe ku baturage bose basanzwe batari abarokotse jenoside yakorewe Abatutsi, ari 2.6% ku bagabo, 4.4% ku bagore, bikaba 3.6% muri population itari iy'abahuye na jenoside yakorewe Abatutsi. Ariko twagera kuri population y'abarokotse jenoside yakorewe Abatutsi, iyo mibare irazamuka ikagera kuri 27.9%. Icyo nshaka kuvuga n'igisobanuro batanga nuko abarokotse jenoside yakorewe Abatutsi
bagifite bya bikomere byo muri jenoside, ariko cyane cyane bagifite n'ibindi bibazo bahura nabyo bifitanye isano na jenoside yakorewe abatutsi. Abo bari bato ubu bamaze kuba bakuru, nibo nababwiye Karirima, ubu batangiye kuba ababyeyi, batangiye gushaka akazi. Ese koko muri izo ngorane zo gushaka akazi bageze he? Batangiye kwiyubaka, bakeneye gukora navuga fondasiyo y'ubuzima bwabo. Hari ababashije kubigeraho, ni na byiza, barangije amasomo, ariko hari n'abandi batarabasha kubigeraho, bagifite ikibazo wenda cyo kubona akazi, bagifite ikibazo cyo kwiyubaka, ndetse rimwe na rimwe nk'uko tubizi bagikeneye n'inama z'abantu bakuru. Cyane cyane muzi ko umuntu burya rwose abanyarwanda bagiye babivuga neza, bavuga ngo nta mwana ucuka ku babyeyi. Niyo waba ufite imyaka 28, 30, ushobora gukenera inama z'umuntu mukuru, kugira ngo waba ugiye gushaka uwo muzabana, waba ugiye gukora igikorwa iki n'iki, ushobora gukenera umuntu navuga ugisha inama. Ibyo rero ubuzima bafite, nubwo nta nkete yabaye ngo bisobanure ku buryo bugaragara, iyi mibare irerekana ko ihungabana riri cyane cyane mu barokotse jenoside yakorewe abatutsi kurusha mu batari abarokotse jenoside yakorewe abatutsi mu bandi baturage basanzwe. Umuntu nk'uwo rero akenewe kuba hafi by'umwihariko. Niba ndetse ajya n'ahantu mu gifaransa byita blocage, agasa nk'uhagazemo mu cyereragati, atazi neza nkora iki ndeka iki. Kandi bijya bibaho, twese twabaye muri icyo gihe, ujya ukavuga uti se urashaka kwiga, urashaka gukora akazi, urashaka gutangira umushinga, ugasanga hari igihe umuntu mutoya mbere yo kugira intambwe atera akeneye cyane izo nama. Nk'uko rero ngira ngo babibajije babitekereza, bakeneye kongera kutavuga ngo barakuze. Yego barakuze, ariko barakuze bakeneye kongera kwegerwa, kugirwa inama, kubahumuriza, kuko mu by'ukuri ubu ngubu nyuma y'imyaka 27 nibwo wa muntu atangiye gusobanukirwa neza. Ariko ntabwo wenda navuga ngo ni iki gihe gusa, uko imyaka igenda nibwo za ngaruka zigaragara. Kandi mu by'ukuri ubona kwita victime akeneye cyane cyane ko muri izo ngaruka yaba leta, yaba structure ziriho zifasha abarokotse jenoside yakorewe abatutsi, yaba n'abantu bose, twese tugomba kumva ko uwo muntu n'ubundi akeneye gukomeza guherekezwa, kuko abakagombye kumuherekeza navuga wenda aribo babyeyi cyangwa abavandimwe badahari. Ntabwo rero umuntu yavuga ati umuntu arangije kwiga reka mureke. Oya, agomba gukomeza guherekezwa, kuko mu by'ukuri yaba naho yaba ndetse hano hari icyo twita stress muri iki gihe y'ubuzima. Ntabwo rero stress y'ubuzima bwahagaze, ndetse n'ibibazo byo mu buzima busanzwe ntabwo byahagaze. Niyo mpamvu rero bisaba ko umuntu wese agira ingufu, ariko iyo haba harabaye izo ngorane tuzi ko umuntu ashobora kuzigeramo, ahubwo agahama mu cyeragati, akaburi aho ava n'aho ajya, kandi abonye inama, abonye umuntu umufasha cyangwa akamushyigikira, yakomeza akazamuka ndetse akagera kure hashoboka heza, nk'abandi bose bashyigikiwe n'ababyeyi cyangwa n'abandi bavandimwe bakibafite. Murakoze. Namwe murakoze. Hari umwana w'umukobwa wabajije mu gifaransa, yego twamusubiza mu gifaransa cyangwa mu kinyarwanda, mu byombi birashoboka. Wenda byaterwa n'icyo yumva, twamusubiza mu rurimi yumva neza kugira ngo abone icyo gisubizo, wenda tukaza no kugisubiza mu kinyarwanda kugira ngo n'abadukurikiye bacyumve neza. Yavuze ati ayant vécu le génocide à un jeune âge, et donc en ayant un souvenir fragmenté, les rescapés, aujourd'hui parents, peuvent-ils transmettre la mémoire du génocide et peut-être contre les Tutsis, sans transmettre leur traumatisme? Est-ce possible
isubire mu kinyarwanda cyangwa ndumva nagerageje kubyumva. Reka mbanze mvuge mu gifaransa nze no kuza kubivuga mu kinyarwanda, yenda aranadukurikiye. Donc je réponds à la question de savoir si une personne ayant vécu le génocide au jeune âge, avec des souvenirs fragmentés ou fragmentaires, et maintenant qu'il est parent, comment est-ce qu'il est possible de transmettre la mémoire sans traumatiser, justement, sans les descendants? Oui, oui, c'est ça. Oui, c'est ça. Mais je dirais qu'il faut d'abord... Allô? Elle a terminé en disant, est-ce que c'est possible? Mais je dirais que c'est difficile, mais c'est possible. Je dirais qu'en tant qu'adulte, quand on a des souvenirs fragmentaires, et je dirais, n'a pas vraiment des souvenirs intacts, il faudra justement essayer de faire une recherche approfondie sur soi, d'apprendre de savoir si vous avez des personnes que vous connaissez, qui connaissaient votre famille, qui connaissaient là où vous habitiez, et qui connaissaient justement votre vie. Je dirais, si par hasard il y a les membres de la famille, ça sera très, très, très bien. Mais s'il y a par exemple des amis proches, un parrain, une marraine, un grand ami à la famille, tu peux essayer de poser beaucoup de questions, vraiment de savoir qui était mon papa, qui était ma maman, où est-ce qu'il vivait, qu'est-ce qu'il faisait, qu'est-ce qui s'est passé réellement, pour que, en définitive, tu aies des informations, je dirais, solides en rapport avec ce qui s'est passé et en rapport avec la mémoire familiale, mais je dirais individuelle. Aussitôt que vous aurez eu toutes ces informations, vous pouvez évidemment, je dirais c'est comme une recherche. Il y a des gens qui font des recherches, Karima, tu le sais très bien, sur ta vie personnelle. Tu demandes qui était mon papa, qui était ma maman, on va chercher dans les archives. Je connais des gens qui ont eu des photos grâce, par exemple, dans des dossiers caisse sociale, là où les parents travaillaient, qui sont partis dans des églises parce qu'ils ont maintenant les archives pour savoir quand est-ce que mon papa a été baptisé, quand est-ce qu'il a fait son mariage, et qui étaient les membres de ma famille. Et tous ces éléments, évidemment, vous aident à vous reconstruire. Et après, vous pouvez en parler à votre descendant. Et justement, comme je l'ai dit au départ, en évoquant évidemment cette séquence douloureuse du génocide perpétré contre les Tutsis, donc de 17 avril 1994 au 4 juillet 1994, bien sûr, mais en essayant aussi de savoir les bons souvenirs de la famille avant avril 1994. Où est-ce que mes parents habitaient, qu'est-ce qu'ils aimaient faire, est-ce qu'il n'y avait pas des moments de convivialité en famille, et tout cela, évidemment, la vie d'avant compte beaucoup pour quelqu'un qui est escapé du génocide et perpétré contre les Tutsis. Parce que c'est dans cette vie que vous voyez justement les parents qui se débrouillaient dans la vie, les parents qui travaillaient, les parents qui vous ont mis au monde et les parents qui vous ont aimé. Il faut savoir ça aussi, que même si vous étiez autre jeune âge et qu'il y a eu le génocide perpétré contre les Tutsis, les parents vous ont donné l'amour qu'ils pouvaient au moment, dans le temps qu'il a été imparti, évidemment. Et quand vous savez que vous étiez désiré, aimé, justement, vous transmettez cet amour à votre descendance. Donc, il faut vraiment, justement, chercher à demander, je sais que c'est un peu difficile, et avoir, justement, la mémoire familiale. Est-ce qu'il y a des archives? Est-ce qu'il y a des photos? Est-ce qu'il y a tous ces documents-là qui peuvent vous montrer justement ces parents, même si ils ont été tués pendant le génocide perpétré contre les Tutsis, ils ont existé. Ils ont eu l'enfance, ils ont eu l'adolescence, ils ont eu le temps de prendre des engagements par le mariage et justement d'avoir des enfants. Donc, il faut connaître la vie
de nos parents, même arrière-parents ou grands-parents, tant que vous le pouvez. Et justement, vous pouvez transmettre cette mémoire familiale à vos enfants en montrant justement le génocide et les conséquences, mais aussi en évoquant tous ces éléments-là sur lesquels les parents étaient basés pour se reconstruire. Je pense que j'ai essayé de répondre à la question. ngira ngo nanabivuga no mu Kinyarwanda, nubwo umuntu yabaye jenoside yakorewe abatutsi ibaye umuntu akiri muto, ariko ashobora kugerageza, navuga nko gukora ubushakashatsi kuri we, ku muryango we, ahereye niba hari amahirwe ko afite nk'umuntu wabuze ababyeyi yabazi neza, yaba umubyeyi w'abatisimu, yaba inshuti yari ikomeye, yaba n'abandi bantu bari babazi neza. Nababwiye ko hari abantu bagerageje kujya bashaka, muzi neza ko muri jenoside yakorewe abatutsi nacyo jenoside inavuga, umuntu umwambura ubuzima ariko ukamwaka n'ibimugaragaza ko yabayeho, ugasenya inzu yaratuyemo, aho yaratuye, ugaca amafoto ye, ugaca archive ze, ibintu byose bimugaragaza bikavaho. Harababwiraga ko bagiye bajya nko muri RCCB yari ya social ya kera, cyangwa aho ababyeyi niba bari bafite nk'akazi, ukagerageza atari ku muntu witwa kanaka hari dosiye mufite, udashaka kugira ngo urebe iki, ukavuga ariko sinda agafoto ke kariho, cyangwa se ukabaza umuntu waba umuzi, umuntu yari inshuti wo bakoranye akazi, guturanye niba hari uhari kandi wari umuturanyi mwiza ubazi neza, byose bikagenda bikubaka, ukamenya indangagaciro bari bafite, ukamenya ubuzima bari babayeho, yenda nubwo hari harimo n'ingorane, ariko byose bikagufasha. Ibyo rero nibyo babwira abana bawe, ukababwira ubwo buzima n'izo ndangagaciro n'ubwo buzima bwa mbere ya jenoside yakorewe abatutsi, ariko ukanababwira n'agace kababaje navuze ka jenoside yakorewe abatutsi, byose ukabibabwira, ariko ukabibabwira neza ukurikije imyaka yabo, ukurikije n'igihe. Ariko mu by'ukuri namubwira ko ari yagerageza, ko bigoye, ngira ngo wenda ashobora kuba ari n'umuntu uri aho ngaho mu Bubiligi cyangwa n'ahandi utari hano. Nanashimye Karirima, mbere y'uko coronavirus itubuza amahwemo niko navuga, nabonye imiryango, bambabarire singiye kwivuga hano muri iki kiganiro, yaje mu Rwanda nk'uko Karirima namwe mwaje n'umufasha wanyu n'abana, bakaza bagasura inshuti n'abavandimwe, bagasura ndetse bakajya fata n'umwanya wo kugenda bakajya ku ivuko, nubwo haba ari itongo, uko haba hameze hose, bakahereka abana, umwana wanjye dore ahangaha niho navukiye, niho nakuriye, dore ahangaha Karirima, ahangaha niho nize ishuri abanza, ayisumbuye, ukamusubiramo bwa buzima bwawe ubimwereka. Nzi imiryango namwe murimo yabikoze, kandi nzi n'abandi bashakaga kuza, nuko haje izi ngorane, bigenda bijya byubaka abana. Ntabwo umwana nubwo muri aho ngaho mu bihugu by'amahanga bajya bagerageza, ndavuga abanyamahanga, bambabarire kubivuga gutyo, umwana avukiraho akagira imico yaho, akavuga neza Igifaransa n'Icyongereza n'izindi ndimi ashobora kuvuga, agakora nk'iby'abandi bakora, ariko hari ubwo agera aho ngaho bakamusubiza iwabo ku ngufu. Simvuga ngo baramufata ngo bamushyire mu ndege bamusubizeyo, bamubwira amagambo amukomeretsa, harya wowe wavuye hehe, iwanyu ni hehe? Igihe rero atahazi cyangwa hamenye neza, hari abo bikomeretsa cyane, ugasanga aho yibwiraga ko ari iwabo ntibamwakira, aho ahari iwabo ntahazi, agahama hagati. Burya rero iyo umuzanye akabona iwabo, akamenya ayo mateka nubwo ashaririye, ariko akamenya ko hari n'ibindi bishoboka, n'ibyari byarashobotse mbere n'ubu ngubu bishoboka ko n'ubuzima bushoboka. Ni nkamwe, ni nkanjye, iyo tuje muri ibyo bihugu umuntu akakubwira icyo kibazo, nzivuga ko umuseka, ariko uba uzi neza ko ufite ahandi hantu ushinze imizi, ushinze ibirindiro, ukaba ufite uko wabyakira nubwo wenda bitagushimisha. Abo bana rero mu by'ukuri bagomba kumenya icyo twavuga identite yabo. U Rwanda ni iki? Umuryango wanjye ni iki? Nanashimye cyane cyane ko muri iki gihe
abantu bagerageza kumenya ibisekuru byabo, ariko ni ikintu gikomeye. Karirima nagira ngo ngaruke ku masano y'Abanyarwanda. Burya ni ibintu bikomeye tutanagiha n'agaciro kandi bikomeye. Iyo uvuze uti ndi uwa kanaka wa kanaka wa kanaka wa kanaka, ntabwo ari ukuvuga amazina yabo gusa, ni ukuvuga ibigwi byabo, bakoraga iki, ese njyewe nabigiraho iki. Mu muryango nyarwanda, mbambabarire ni igitekerezo cyanjye ariko mbona gifite ishingiro, ntabwo bikwiye ko umuntu Karirima umwana wawe aza akabona umuntu ni nyirasenge cyangwa nyina wabo ngo avuge ngo ni tante, ni aunt, ni uncle, ni oncle. Abanyarwanda iyo akubwiye ati uyu nguyu ni marume, ngira ngo mboneho umwanya wo kubivuga. Iyo uvuze ngo ni marume, ni ma bivuga mama. Rume nkuko tuvuga ngo isekurume cyangwa mwana wume mu Giswahili ni umugabo. Ni ukuvuga marume ni mama w'umugabo, ni mama w'umugabo. Ni ukuvuga ni umuntu umbyaye nkuko mama yambyaye, ariko we ni umugabo. Bivuga ngo iki? Umwana ubereye nyirarume wagomba kumufata nk'umwana wawe igihe bibaye ngombwa, akabimenya nawe ukabimenya. N'amasenge nicyo bivuga, ni papa w'igitsina gore. Ni nayo mpamvu avuga ati uyu nguyu ni umwisengeneza wanjye. Ni ukuvuga n'umwana mbyaye ariko wabyawe na musaza wanjye. Rwose tujye tugerageza gusobanurira abana amasano abantu bafite. Naho iyo uvuze ngo sogokuru, nyogokuru, we ni umubyeyi wawe kuko nawe uri umubyeyi w'abana ariko mukuru. Abaswahili mu Giswahili bajya babivuga neza, pardon, bavuga ngo ni mama mdogo. Ni mama uretse ko ari muto, ni papa uretse ko ari muto. Sogokuru warambyaye nuko ari papa mukuru, ariko nawe ni papa. Ibyo byose rero mu by'ukuri mu muco nyarwanda nta mwana wabaga imfubyi. Iyo yaburaga ababyeyi, umwe muri abo ngabo, yaba nyirasenge, yaba nyirarume, yaba sekuru, yaba nyirakuru, yajyaga amufata. Ikindi mu muryango nyarwanda nuko burya muri ya approche systemique nababwiye mbere, ababyeyi bafite akamaro. Ndavuga nkamwe Karirima na madame ko kwigisha umwana kumufasha, ariko cyane cyane burya iyo urebye uko bakora, babikora bashyiramo rigueur, ordre. Umwana ntiyize, ntiyakoze ibi, bamushyiraho amategeko. N'iki niko rwose ahantu hose ku isi yose niko bimera. Ariko waba ufite wa mubyeyi mukuru, muri iki gihugu basigaye bavuga ngo no gushyiramo imiyaga. Mbabarire kuvuga terime y'abajeni muri iki gihe. We abimubwira cyane cyane mu kintu twavuga nko gusetsa, icyo twavuga nka humour, plaisanterie. Bafite ukuntu bagira n'akantu ukabona bafite ukuntu bumvikana kurushaho, kandi mu by'ukuri iyi approche systemique irabisobanura. N'abantu wowe urimo hagati nka symmetry. Uwo mukecuru w'imyaka 60-70 arimo kuzamuka akura, undi nawe n'umwana ukivuka, wowe urimo hagati. Basa nkaho rero les deux pôles zisa nkaho zikururana. Umwana rero aba akeneye ko uhaba ukamuha amategeko, ukamushyira kuri gahunda, ariko akaba akeneye nuko ajya kwa nyirakuru na sekuru bakamubwira amateka y'umuryango, agateta. Kandi burya bajya bavuga ngo arateta ntagire icyo agera. Oya, ubwo amenya byinshi ku muryango. Wa mugani ngo utaraganiye na se ntamenye icyo sekuru yasize avuze. Noneho uwaganiye na sekuru cyangwa na nyirakuru arongera no akamenya byinshi, kuko nawe arongera akamugeza ahandi kure, hahandi ho umuryango ushinze imizi, ahahandi umuryango uturuka. Ni ukuvuga rero mu by'ukuri umuryango, nongere mbisubiremo, ni ikintu gikomeye cyane. Jenoside yakorewe Abatutsi yaje isenya umuryango, isenya amasano. Ubu rero muri iki gihe twongere rwose aho bishoboka, umuryango wongere wisuganye, abana bamenye aho bakomoka, ayo masano navuze yongera amenyekane. Abanyarwanda burya bafite amagambo menshi asobanura uko abantu bakura n'ukuntu bagera hejuru. Iyo avuze cyane cyane mu bwana, iyo avuze cyane cyane ngo igiti kigororwa kikiri gito, ni ukuvuga ko nyine umwana agomba kurerwa akiri muto kugira ngo azazamuke neza. Cyangwa se bakavuga ngo hari umugani ukomeye cyane avuga ngo akaburiye mu isiza
ntikaboneka mu isakara. Ni ukuvuga ko umwana mutoya aba akeneye kwitabwaho ku buryo bugaragara, bya bindi tutabonye umwanya wo kuvuga cyane bya clinique infantile juvenile, kugira ngo azakure ameze neza, ari mu bwenge, ari mu mibanire n'abandi, akure nk'uko mubivuga mu gifaransa ari équilibré. Niyo rero mpamvu iyo faze ikomeye cyane n'ababyeyi bagomba kuyitaho cyane cyane muri iki gihe, nubwo harimo ingaruka za jenoside yakorewe Abatutsi. Murakoze cyane. Mu gusoza, uyu mudamu yavuze ati à partir de quel âge peut-on évoquer le génocide avec ses enfants? Irya n'umuntu ashobora kuganira n'abana be amateka yabayemo muri jenoside yakorewe Abatutsi, abana batoya. Sinzi niba nabivuga mu gifaransa kugira ngo abyumve cyangwa mu kinyarwanda, reka mbivuge mu gifaransa no mu kinyarwanda. En fait, il n'y a pas d'âge pour le dire. Moi, je dirais plutôt qu'il y a une façon de le dire. Pendant, par exemple, la commémoration, si l'enfant est âgé de 4-5 ans, quand même l'enfant qui a la vie et qui a la mort. Tu peux lui dire, mon chéri ou ma chérie, j'ai plus de parents, c'était à cette période, je le regrette, mais évidemment, je t'aime très très fort, tu es toujours avec moi. Ukabimubwira gutyo gahoro, umubwira uti ntabwo njye mfite ababyeyi ariko bishwe muri jenoside yakorewe Abatutsi, hari abantu b'abagome babishe, gutyo gusa. Ariko uko imyaka igenda, uko agenda ajya hejuru, uko noneho ashobora kumva amateka nk'uko yumva ageze nko muri primaire na za secondaire, ngo bamusobanurira ku buryo bwimitse, ukamubwira jenoside icyo ari cyo, ukamubwira ingaruka zayo, ukanamubwira n'ingaruka zakugizeho. Ariko ari mutoya, kumubwira ko rwose nawe ufite ukuntu ujya ubabara kandi ukamubwira n'impamvu, arabyumva rwose, ahubwo ugasanga rimwe na rimwe arashaka kuguhoza, arakuza iruhande akiri muto, akumva ko hari akantu kabi. Kuko impamvu mbivuze, iyo utayimubwiye akiri muto, akazabibwirwa n'abandi, bashobora kubimubwira nabi cyangwa bakanabimubwira mu gihe kitari cyo. Ni wowe rero ugenda umubwira buhoro buhoro, ukabimubwira nk'umwana, ariko bazagera n'igihe umusobanurira nk'umwana utangiye gukura. Gusa icyo tujya tuvuga, guceceka nibyo bidatanga igisubizo. Hari igitabo ngira ngo mujya muzi Karirima cyitwa Les blessures du silence cya Yolanda Mukagasana, kandi si ubivuga n'abandi bose, ni kagahoma mu muntu aceceka akabura icyo avuga, ariko wa mwana burya mu ishusho yawe, uko ubaho, uko uvuga, uko mubana, agenda avuga ati ariko hari akantu buri mubyeyi wanjye ahinze, none se kubona umuntu mwasekaga akanya gato ukajya kubona ukabona arimo kurira ababaye, umwana wibaza ko adashobora kwibaza ati qu'est-ce qui se passe chez maman ou papa, ati habaye iki? Umusobanurira gahoro rero, ariko ukamubwira ko ariko bimeze, kandi ko we umukunda cyane, kandi ko uzamufasha, kandi ko ibyabaye bitazagaruka, no kumuha ikintu cya confiance, no kumurasira, ukamubwira uti ntabwo bizongera, wowe turi kumwe. Ibyo byose ugomba kubisobanurira umwana ukurikije ikigero cye. Gusa kubimenya atari undi bimubwiye, utazi n'igihe abimubwiye n'uko abimubwiye, nicyo kibazo kijya kigaragara. Ahangaha ntabwo byoroshye, ariko umuntu arabyumva. Reka ikibazo cye cya nyuma aragira ati aujourd'hui on peut lire que le traumatisme peut changer l'ADN. S'il vous plaît? On peut lire que le traumatisme peut changer l'ADN. Ibyo ntabwo bishoboka. Ibyo ntabwo bishoboka. ADN ni ikintu constitutionnel, ntabwo yayihindura. Cyo kora agahinda gashobora kuguhindura ukundi kuntu, ariko ntabwo ari icyo ashobora kuvuga. Nuko ihungabana rikomeze cyangwa rikaze rishobora kukuviramo, sinavuga ngo iki, kuguhagarika ubuzima bwawe bwose. Igihe utabasha kongera gukora akazi kawe, igihe utabasha kongera kujya kwiga,
igihe utabasha kongera gutera imbere ishobora kuguhagarika ubuzima bwawe bwose, ugasanga ahubwo wasubiye mu byo wabonye bibi, ariko ntubashe gukomeza. Donc le traumatisme ne peut pas changer l'ADN, mais peut nuire ta vie sensiblement au point que tu peux justement arrêter. C'est comme si la vie s'était arrêtée quelque part. Alors que normalement, pour quitter le traumatisme, il faut que la vie soit en mouvement, que tu t'émancipes sur le plan sentimental, sur le plan professionnel et sur le plan social, tout en sachant qu'on n'oublie jamais rien, comme l'a très très bien dit ma collègue, Dr José-Marie Guichari. Je pense que peut-être certainement qu'elle va suivre cette émission. On n'oublie jamais, mais justement, ça ne doit pas nous empêcher d'avancer dans la vie. hari undi nawe umubyeyi yavuze ati koma yavuze ati muri iyi konfinoma ya kovide ni umudamu uri mu Busuwisi, ati konfinoma ya kovide yatumye traumatisme zacu zigaruka ahagaragara, habaye des angoisses mu bana n'ababyeyi. Comment les détecter avant le débordement? Ni gute umuntu yazibona mbere yuko zitugiraho ingaruka? Mu by'ukuri navuga ko ari igihe cy'umuntu yasa nk'uwisuzuma, kuko mu by'ukuri ntabwo nk'uko twabivuze muri confinement abantu babashije kujya hanze ngo bibuke ku buryo byajyaga bikorwa, ngo bakore marche, ngo bakore bya biganiro, banabonane. Burya muzi ko ndabyibuka Karirima, ya marche ijya ibera i Buruseli, nayigiyemo kenshi, ituma n'abantu ubona utari wenyine mukongera kubonana, ariko pour une cause commune. Ibyo ntibyashobotse rero. Les angoisses mu by'ukuri zaraje, ni nayo ngira ngo turaza gutegereza uko Minisiteri y'Ubuzima hano mu Rwanda ndetse n'inzego z'ubuzima ziza gutanga amabwiriza yo kuzakora kwibuka abantu kongera kwihugiraho no kuba mu nzu no kudasohoka no kutaganira, byatumye basa nkaho bongera kugira za angoisse na anxiété nabuze ijambo ry'ikinyarwanda mu mbabarire, no kugira ubwoba no kusa nkaho umuntu yumva atazi. Mu by'ukuri covid yagiye izamura ibindi bintu, nubwo waba uri wenyine nta kibazo ufite cy'ubuzima, yagiye ituma umuntu yongera akihugiraho akicara ahantu hamwe. Izo za angoisse rero mu by'ukuri nabwira uwo mubyeyi aramutse afite nk'umuturanyi, nubwo wenda ntazi niba ubu gusurana bishoboka, cyangwa se agashaka ubona kwita umuprofessionnel akamubwira uko yumva amerewe, ndetse navuga n'impungenge yaba afite, kuko ikibazo dufite ni uko iyi confinement na covid ntabwo tuzi igihe bizarangirira. Nkubwiye biti byazarangira igihe, ngira ngo ntabwo naba mfite igisubizo. Ubwo ahubwo tuzi ko irangiye twavuga uti reka twongere tujye hanze, twongere tubonane, twongere tuganire, twongere tujye hamwe tuvuge amateka yacu, tuyavugire hamwe, dushyigikirane ku buryo bugaragara. Ubu nkeka ko ubu ngubu noneho bizajya bikorwa nk'uko turimo kubikora ubu ngubu, ariko mu by'ukuri birakomeza bikaba ya mode virtuelle, bikaba online. Burya ibyiza nyine ngira ngo Karirima ujya ubona iyo umunyarwanda cyane cyane abo bamama yahuye n'undi, ukuntu baramukanya, ukuntu baganira, ukuntu bagenda buri wese akagira icyo abwira undi kiri mu ndiba y'umutima we, n'undi akagira icyo amubwira, ufite ububabare cyangwa agahinda undi akamuhoza. Burya abanyarwanda mu by'ukuri nayo mpamvu abaprofessionnels ba santé mentale, psychologue bafite cyangwa hagiye haza ikibazo cyangwa hagiye haza ukuntu bititabirwa, nuko abanyarwanda ubwabo burya umuntu yabaga ari psychologue w'undi muntu. Wagira ikibazo, umubyeyi yagira ikibazo, mugenzi we akaza bakakiganira akakimubwira, wenda ntakibwire abantu bose kuko harimo wenda badafitiye icyizere cyangwa badasanzwe baganira,
ariko burya iyo umuntu akuganiriye akakugeza ku kibazo kiri mu ndiba y'umutima we kimuremereye, ntabwo abikubwira kugira ngo ubyumve gusa, arakubwira ngo umufashe, arakubwira ngo umufatanye agahinda, arakubwira ngo ugerageze kumuha igisubizo, ugerageze kumuba hafi. Ngira ngo muzi neza ko mu bisanzwe iyo umuntu yaburaga undi, n'ubu rwose muri iki gihugu ubu ni ibintu bisigaye bigora abantu. Umuntu yaba yapfushije umuvandimwe cyangwa umubyeyi, ngira ngo hari umuntu mumbare nawe singiye kumuvuga, ariko bakubwira ngo hazaza abantu 20, hazaza abantu 15. Twebwe tuzi ko umuntu bamufataga mu mugongo, abantu bose bamuzi, inshuti, abavandimwe. Ibyo rero ngira ngo sinzi twazasaba Imana kugira ngo covid irangire, twongere dusubire muri bwa buzima twari turimo. Karirima nanakubwira ko ni nazo ngufu njyewe mbona z'Abanyarwanda zatumye duhangana n'irihungabana n'izindi ngaruka zose zatubayeho, kuko umuntu ntabwo yagerageje kuvuga ibintu ku mutima, ariko ntabwo yabaye wenyine. Ukurikije ukuntu jenoside yabaye n'ingaruka zayo, Abanyarwanda bose ubu twagombye kuba turi muri centre psychiatrique i Ndera, kandi ntabwo twese miliyoni 12 cyangwa se abarokotse jenoside yakorewe Abatutsi ntabwo bose bagerayo. Ntibishoboka. Icyatumye rero bidashoboka, icyatumye abantu bageraho bakagira za ngufu, imyaka 20 ikabigira bagikora akazi, komeza imirimo yabo, bagerageza, ni kwa gutwaza. Ari ijambo resilience nge nayita gutwaza. Ni kwa gutwaza, ni kwa kugira ingufu, ni kwa kuzihabwa n'abavandimwe, ni kwa kuzihabwa n'abaturanyi, ni kwa kuzihabwa n'abantu bose bagerageza kumva agahinda kawe. Ubu rero ntibirimo gushoboka neza uko tubyifuza, ariko twizere ko mu bihe biri imbere bizashoboka. Ndabashimiye. Murakoze Dr. Murakoze namwe. Reka dusoze kuri iki. Ari umubyeyi uri muri Canada, arambwira ati mbariza Dr. Sebuhoro, dufite umwana warokotse jenoside yakorewe Abatutsi, arakomereka cyane, baramutemaguye, ninareba. Ati ubu rero we ntakunda kumva kwa kesaswa ibijyanye byose bijyanye no kwibuka no kubiganira ntabishaka, ariko urabona ko arwaye cyane. Iyo avril yageze, iyo mata yageze, yegereje, ntavuga kugeza nyuma ya Nyakanga, nyuma ya Juillet. Ati elle fait semblant d'être heureux, agerageza kwerekana ko yishimye ko atishimye, agaseka, ati ariko arenzaho, ati jyewe nk'umubyeyi namufasha nte. Murakoze Karirima. Uwo mubyeyi nubwo ntamubona cyangwa ubwo mwebwe yabandikiye, ariko rwose ndamukomeje. Icyo babyita evitement. Haruza akumva ko ibijyanye na jenoside nubwo bimureba cyane cyane nk'uwo murimo kuvuga, wakomeretse no ku mubiri, ariko ubwo no ku mutima nk'uko mubimbwiye. Iyo evitement rero, gushaka kwihunza amateka ye, kandi byanga bikunda azongera akamugarukaho cyangwa bakayamugarugaraho n'abandi bamuzi, ntabwo byazaba igihe kirekire. Uwo mubyeyi namugira inama yo kuzashaka, nuko bari muri Canada, bari mu Rwanda hari abaprofesiyoneri bamufasha, ariko bakabigendamo buhoro buhoro buhoro. Hari n'abandi byajyaga bibaho hano, babyita mu Gifaransa confrontation graduelle. Ukagenda umusobanurira buhoro buhoro, kuko ugasa nkaho ari nka karapasi yishyizeho kugira ngo batabyumva. Akenshi mu by'ukuri nabisesenguye, nkurikije ibyo mumbwiye, yumva bimurenze, atabasha kubyumva, noneho akashyitamo ino twakwita nka mécanisme de défense
yo kubireka no kutagira icyo yumva, ariko ubundi agomba kubyumva kuko ari amateka ye. Kuko nimba mwambwiye ati yarakomeretse ku buryo bugaragara, niba afite n'ibikomere byo ku mubiri, azajya hanze bamubwira ati ariko ibi byabaye gute. Iyo ni na trace igaragaza ko jenoside yakorewe abatutsi yamugezeho ku buryo bw'umwihariko ukeregeye kuri ibyo bikomere biri ku mubiri. Namugira inama rero kuzashaka umuntu umufasha. Ntabwo uzi neza muri Canada ahantu hari abaprofesiyoneri, akamufasha kugenda gahoro gahoro gahoro, akazagera aho akabyumva, ukamubwira ko agomba ko ari amateka ye, nta naho afite ashobora kuyahungira. Niba yanayahunga igihe kimwe, ntabwo azahunga igihe cyose. Akaba yagenda rero akamufasha, akagenda asobanurirwa buhoro buhoro, akazagera igihe wenda niba commemoration mu mezi agira wenda nk'umunsi umwe akaza, agira nk'igihe akagira nk'igitabo yasoma, agira nk'igihe akagira nk'abandi banyarwanda bagira babimusobanurira neza, kuko hari ubwo uwo mubyeyi mu by'ukuri uko byumva asa nk'aho yashyizemo, navuga ikintu kimeze nka rido hagati ye n'uwo mwana, ari uwo mwana wenda ugishyiramo niko bimera, ariko undi muntu niwe mbona wagerageza kumufasha, akamujyana buhoro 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 kugera igihe bizashobokera. Uwo mubyeyi nawe sinzi aho atuye, uwo mwana sinzi imyaka afite, agerageje nko kuzagera igihe bagasura u Rwanda, ashobora kubyumva ku buryo bworoshye, akabona uko u Rwanda rumeze, akaba yasura inzibutso. Ariko ibyo nabyo navuga ko ari etape yazagomba kugenda ageraho buhoro buhoro. Ubu ngubu icyo nama namugira ni uko yashaka undi muntu wamufasha, akajya yamugenza buhoro kugira ngo yumve impamvu. Ariko cyane cyane ni ibintu bijya bibaho cyane cyane ku bantu bato, kuko byanga amusange, kandi bajya bavuga ngo umuntu ashobora gusiga ikimwirukankana, ntashobora gusiga ikimurimo. Byanga bikunda azagera igihe ibyabaye abyakire. Mu by'ukuri ukurikije iby'ihungabana, aracyari kuri cya gice cya mbere cyo guhunga, kutagishaka kugira icyo yumva. Uribuka nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi, hari abayirokotse batabashaga kujya nko ku matongo yabo, ari nk'ibyo, afite ubwoba. Ariko uko iminsi yagiye igenda, baherekejwe n'abandi, bamaze no gutuza, byagiye bishoboka. Ubu rero namubwira ko nawe yatangira urwo rugendo, akarutangizwa n'undi muntu ubifitiye competence, kandi bakamujyana buhoro, kugira ngo, kuko ushatse kubyihutisha noneho bishobora kutaba byiza nk'uko wabikekaga. Ndabashimiye. Hari ikibazo ushaka kubaza cya nyuma tugasoza. Barimo baranyandikira bambwira yuko bifuza kubaza ibibazo no gukomeza gukora iki kiganiro. Nagira ngo ngusabe uzongere unorganize ikiganiro, noneho ntumire abantu benshi bakwibariza ibibazo mbona nkubone, kuko kukubaza jyewe jyenyine muri sije nk'iyi ngiyi ntabwo byoroshye, kereka afite waduhaye ishusho y'ibyo mukora muri uyu mwuga wanyu, ariko nagiye nshaka uburyo mbaza nkabona uko mbibaza, kuko ntabwo ari ibintu bisanzwe, ni ibintu mukora. Ariko kandi urabona ko abantu benshi bafite ibibazo byinshi bababaza bitewe na ka zabo cyangwa se n'izo bazi, nk'uko twagiye tubibona mu bibazo hano. Ariko ku byerekeranye na ADN, bambwiye bati ibi bintu c'est basé sur des études faites, ku buryo bampaye document ndaza kuyiboherereza ko traumatisme ishobora kwangiza rwose ADN y'umuntu. Ndaza kuyibohereza. Hanyuma ku kibazo nashaka kubabaza rero, nashaka kubabaza ngo jyewe Karirima cyangwa undi munyarwanda, ni iki kintu gishobora kuntinyura kujya kugira ngo anganirize, numva ko muganirize nduhuke, kuko ntabwo biri mu mateka yacu.
mwigeze kubikomozaho dutangira ariko ntabwo aricyo kibazo cyo nababajije. Ndashaka kubabaza ngo twebwe twatinyuka gute kujya ku muganga wo mu mutwe tukamubwira ibibazo byacu, kuko iyo ubona nk'abana barokotse jenoside yakorewe abatutsi cyangwa abantu bakuru batemanya, nabyo biba bivuye kure. Noneho kujya kwicara imbere y'umuntu w'umunyamahanga cyangwa se undi uvuga ngo abifitemo yarabyize, ukamubwira wangiza uguhaguruka ukigendera, tuzabyakira gute? Ni iki kintu kibura? Mu magambo make tugasoza, Dr. Sebwo. Murakoze, icyo ni ikibazo gikomeye ndetse twanagize nababwira ko uyu mwuga wa psychologue nta nubwo umaze imyaka navuga nka 20 wabaye nk'usa nkaho ukenerwa nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi. Muri kaminuza ndumva baratangiye kwiga mu 2000, ariko twebwe bakuru hane n'indi tsinda twaragerageje kugira ibyo dusobanukirwa mbere, kuko nkuko nabikubwiye abanyarwanda tumenyereye ko Karirima, niba wumva ufite ikibazo utameze neza cyangwa ufite ingorane, ushobora gushaka undi muntu yaba uwo mu muryango cyangwa undi w'inshuti wizeye, mukagenda mukabiganira, ukanabimubwira akakugira inama. Nababwiraga ko abanyarwanda psychologue bacu bari umuryango wacu cyangwa za nshuti zikomeye zidufasha. Ariko aho ibihe bigeze nuko imyaka igenda ikurikirana n'ibibazo tugenda tugira, ari ibijyanye na jenoside yakorewe abatutsi n'ingaruka, ari ibijyanye na ya stress y'ubuzima, ndetse ntabwo natinya kubibabwira, mujya mwumva n'abiyambura ubuzima, ibintu tutari tuzi mu Rwanda. Igihe kirageze ngo rwose umuntu ajya atera intambwe asange umuntu amubwire ibibazo bye. Bigeze no kuvuga ngo ariko ibibazo by'abanyarwanda ko bikomeye, ngo kandi bifite umwihariko, ngo mukeneye abapsikologe b'abanyamahanga kandi batabasha kubyumva neza ngo babihe n'umurongo. Mukeneye se abanyarwanda nabo nk'uko mbikubwira nabo ubwabo baba barakomeretse. Iryo hurizo ryigeze kuza ukavuga uti nzafata umupsikologe nawe nzi neza ko ashobora kuba afite ibibazo, ntabwo hari bizaba kugenda akavanga ibye n'ibyanjye noneho tukabura icyo dukuramo. Nagira ngo mbahumurize ko abapsikologe babyigiye, ndavuga hano mu Rwanda, simvuga aho ngaho kuko ntahari, ariko nzi ko naho bahari kandi babizi, babasha kumva umuntu bakamuha n'umurongo. Ntabwo ari ukumwumva ngo umuntu yongera asohoke nk'uko yinjiye. Nta nubwo akenshi nabasobanurira ko amaseansi ya za psychotherapy ntabwo aba ari seansi imwe, ariko no kugenda mu by'ukuri burya iyo ugiye ku mupsikologe ntabwo aguha ni solution magique, nta nubwo agenda ngo avuge ngo kanaka akora iki. Ugomba kugerageza kumva, ugatekereza, ugashyira ibitekerezo ku murongo, ukanatuza, ukabanza ukanatuza, ukiyumva mu by'ukuri. Buri igisubizo umupsikologe aguha nta na kimwe, ahubwo ni wowe wiha igisubizo cy'ikibazo ufite. Gusa aguha icyo twakwita cadre, aguha urubuga kugira ngo ubashe kukivuga, kugira ngo ubashe kucyumva neza, kugira ngo ubashe kugitekereza no kugira ngo ubashe kugishakira igisubizo. Kuko umupsikologe ntabwo yaguha igisubizo cy'ikibazo cyawe, nta nubwo azaza kukubwira ngo Karirima akora iki reka iki. Ni wowe ubwawe uzavuga ariko mfite ikibazo aha n'aha, dore inama abapsikologe n'abandi bampaye, dore nanjye icyo niyemeje, dore icyo ngiye kugerageza gukora. Ntabwo rero watinya kujya ku muntu. Abapsikologe ndetse hari abo bita ngo n'abajyanama, twigeze kugira des conseillers en traumatisme cyangwa bita les counselors. Ntabwo rero umuntu, n'abanyarwanda tuzi ko umuntu ashobora kugenda akagisha inama ku kibazo iki n'iki, ariko ukugira inama ntabwo akubwira agutegeka icyo ugomba gukora. Na mupsikologe rero ntabwo utegeka icyo ugomba gukora, ahubwo aragufungura, akaguha cadre, akaguha urubuga kugira ngo umutege amatwi. Nzi ko bigoye nk'uko mwabivuze, ariko igihe kirageze, cyangwa se twebwe wenda bakuru birimo kutugora, ariko aba batoya bakagombye kugira ahantu bafungura. Kuko gukomeza kwifunga no kwifungirana n'ibibazo dufite bijyanye na jenoside yakorewe abatutsi n'izindi stress zigenda ziyongeraho, bishobora kuzaba birebire cyane, tukagenda dukomereka kandi tudafite uko tubikora.
uwo muryango tuvuga wajya kudufasha hari abatawufite, hari n'abawufite yenda bizi, ariko ugasanga umwe ari Huye, undi ari Kirehe, undi ari Kigali. Ntabwo kera burya abanyarwanda babaga ari umuryango ariko banaturanye, bavuga ngo patrie linéaire et patrie locale, uturanye na so wanyu na sogokuru na mwese muri hamwe. Wagira ikibazo byanga bikunda muri abo bantu bose, hari uwahitaga anakubona utaragira n'icyo uvuga. Cyane cyane abantu b'ababyeyi b'abamama bagira intuition. Umwana nk'iyaje cyangwa akavuga ati ariko umeze ko ndebe utameze neza, habaye iki? Nta n'ikintu wavuze utigeze uvuga ngo nagize ikibazo na kanaka, agahita abona ko uje utameze nk'uko wari usanzwe umeze, udafite bonne humeur cyangwa abona wijimye, niko bavuga mu Kinyarwanda. Rimwe na rimwe rero akaza kucyata ngaho ngwino mbwira, ukabimubwira cyangwa ukazashaka undi ukabimubwira. Niba rero imiryango yaratatanye cyangwa ndetse itakiriho, niba ibibazo bisigaye biba byinshi, abaprofesiyoneri ahubwo nibigaragaze, barahari, ahubwo bagerageze. Ariko n'abantu wenda bakutwebwe tuzagira resistance, birumvikana, z'ubukuru bw'ibintu tutamenyereye, ariko urubyiruko rutozwe kujya bagiraho batura imitwaro yabo, cyangwa bo bagisha inama ku bibazo byinshi bibaremereye kandi badafite ibisubizo. Cyane cyane rwose ko hasigaye hazamo nko mu miryango impfu z'abantu bicana, biriya byo kwiyahura, suicide. Ni ibintu tutari tumenyereye, ariko bigaragaza ko mu by'ukuri dufite ikibazo cyane cyane mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe, ariko tutagomba no gutinya kugerageza kubikemura duciye muri structure zizwi, kuko izacu traditionnel ntabwo zatsinzwe, ariko ntabwo zishobora gusubiza ibibazo dufite muri iki gihe ku bantu bose n'igihe cyose. Ndabashimiye. Ngira ngo nanjye mbashimire Dr. Sebuhoro Celestin kuri ibi biganiro, kuri ibi bisubizo duhaye. Hari abari bakomeje gutanga ibibazo, ariko kubera ko dufite amasaha tutagomba kurenza, reka turekere aha ngaha. Niba mubinyemereye tuzategura ikindi kiganiro rusange, n'ikiri rusange, ariko ntabwo ntumira abantu baze imbona nkubone bibariza ibibazo. Mu Gifaransa navuga ngo avec plaisir. Ni ukuvuga rwose ndabyakiriye neza, ni ukuzamenyesha igihe kugira ngo duhuze gahunda. Nzabitegura, nzabibagezaho bitari kera rwose. Murakoze cyane, ndabashimiye. Kandi mbere y'uko turangiza nagira ngo nongere nkomeze abarokoze Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse n'Abanyarwanda muri rusange muri iki gihe tugiye gutangira cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro ya 27. Ni igihe kitoroshye, tugeze ku itariki ya 30. Banza tuzabitangira mu cyumweru gitaha uburyo tuzakoresha, ariko nagira ngo rwose twongere dukomere kandi tuzitabire ibiganiro n'ibindi bizakorwa. Uko bizakorwa kose tuzabe turi hafi, dutange n'ibitekerezo. Ndabashimiye. Murakoze cyane Dr. Sebuhoro, murakoze kandi murakoze namwe. Zibarinde ibihe byiza, namwe muzibuke mu buryo butuje, dusuhurize u Rwanda n'Abanyarwanda. Turi kumwe ubwo naho muri icyo gihe nzababwira. Murakoze cyane. Murakoze cyane.